uretse gato kimwe mu bintu abizera bakunze kujyaho impaka cyane ndetse kenshi ugasanga bizaniye no gucikamo ibice ni ibijyanye na Mwuka Wera. Pawulo iyo yandikira itorero ry'i Korinto mu rwandiko rwe rwa mbere igice cya 12 arababwira ngo ibyerekeye impano z'Umwuka Wera sinshaka ko mutabimenya. Mbese wowe ibijyanye na Mwuka Wera umva bisobanukiwe bingana iki? Muri iyi nyigisho turaza gusubiza ibibazo bitatu by'ibanze kuri Mwuka Wera. Ikibazo cya mbere turaza kureba ese Mwuka Wera ninde. Ikibazo cya kabiri turaza noneho kureba ese kuzuzwa Mwuka Wera byo bishatse kuvuga iki. Hanyuma ikibazo cya gatatu turaza gusoza tureba ese kuki nk'abizera dukeneye kuzuzwa Mwuka Wera. Turi mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku wa 13. Ni karibu nawe niba ushaka gusobanukirwa ibijyanye na Mwuka Wera, inyigisho yose iri kuri YouTube @KGC Devotions. Imana iguhe umugisha.